Buno mbazaniye indi website nziza cyane uri gukoreramo amafaranga. Ukimara kwiyandikisha muri website uhita uhabwa welcome bonus y'ibihumbi 2,500. Iyo umaze gukora investment iyo welcome bonus uhita uyibikuza. Nureba iyi video kuva itangiye kugeza irangiye ndakwereka uburyo ushora muri iyi application ndetse n'uburyo ubikuza muri iyi application. Iyi ni investment nshasha imaze umunsi hasi. Uyu munsi nkoze iyi video nibwo yujuje iminsi 2 yasohotse ejo, nta nubwo iruzuza iminsi 2, imaze umunsi gumwe gonyine isohotse. Niyo mpamvu ukwiye kuyifatikiranya hakiri kare ukayikora. Urabona nuza umwibutsa ko link yo kwiyandikisha kugira ngo ubone iyi bonus uba waciye kuri link y'umuntu runaka. Kugira ngo ubone iyi bonus nudaca kuri link yanjye nta bonus uri bubone. Link rero urayisanga muri comment ya mbere y'iyi video ndetse no muri description ya mbere y'iyi video. Urabona yuko ngiye kwereka uburyo wiyandikisha n'uburyo ushora ndetse n'uburyo ubikuza. N'abatindiye ibindi byose ndabibereka aruko maze kubereka uburyo mwiyandikisha. Ngewe ndaba nkugiye gukoramo logout nk'ibisanzwe, ndariguka kuri page imeze ukunguko. Ukimara gukanda kuri link yanjye ndaba nagushire muri comment ya mbere cyangwa muri description, urariguka kuri page imeze ukunguko. Ukimara kuriguka kuri page imeze ukunguko, aha mbere urashiramo kugira ngo kuri step by step. Aha mbere washiramo namba yawe uhereye kuri 7, aha kabiri ushiremo password kugira ngo kuri step by step. Aha kabiri ushiremo password ndagira ngo kuri step by step atagira akantu kagucika. Nkwibutse ko ikiza cy'investment amake yo gushoramo ni 5,000, kone 5,000 ushora 5,000, wamara gushora 5,000 ugahita ubikuza 2,500 bya bonus. Urumva ni nkaho ubushoye 3,000 kubitewe nuko ira bonus ya 2,500 ugakugeraho ari 2,000 nkuko ndabikwereka. Guys rero urabona yuko hano ushiramo password, hano ugashiramo password muno haba nta kintu uhinduraho. Hano haba hari invest code yanjye yo gutumiye, nta kintu uhinduraho. Iyo yagize ikintu uhinduraho bonus ntayo ubona. Hano haraba harimo code yanjye nagutumiye, nibitarimo nayo ndaba nayishize muri description ya mbere y'iyi video ndetse no muri comment uyishiremo. Gusa iyo wakanze kuri link yanjye iyo invitation code iba irimo. Ukimara kuzuzamo ibyo byose urahita ukanda register. Ukimara gukanda register ngewe ndakanda go login bitewe nuko nako mfitemo account, ndakanda go login. Nikimara gukanda go login ndakanda login gutya. Wowe ukimara kureka hano urahita uhasanga 2,500. Ukimara kuhasanga 2,500 uraza ukande hano ujaje wakanda buri munsi baguhe igiceri cya 50. Ahangaha uzaza uzukande hano handitse daily check-in. Uramaze ko maze kuhakanda igihe kingana n'iminsi 2. Urukubona yuko iyi website yasohotse ejo mu masaa 8. Urukubona yuko ejo nahise nkanda check-in, nabona mise nkanda check-in bahise bamagasiga 100. Niyo mpamvu uri kubona mfiteho 2,600. Guys rero icyo urakora nta kindi, uyuje hano kuri page imeze ukunguku ndagira ngo kuri step by step. Guys nkwibutsa ko nta muntu matiriza gushora, ufata icyemezo ushore cyase uvuga ati nta ndashora. Gusa iyi website irizewe kandi kubikoza birakunda. Urabona ko hano harimo product y'ibihumbi 5 nkuko nabibabwiye. Urabona yuko product ya make iri muno ni y'ibihumbi 5, ariko nk'umuntu ushaka kuzajya ubikuza buri munsi yagura iyi product y'ibihumbi 15 nkuko ngiye kubikwereka. Ariko abantu dafite amafaranga menshi reka nze tugure iyi ya 5 mbikwereka. Urabona ko iyi ya 5 bakungukira 1,000 cya buri munsi nkuko uri kubibona kuri iyi page umeze gutya. Iyi ni investment guys, ni investment hashora umuntu ushaka. Urabona yuko hano bakubwira ngo imara igihe kingana n'iminsi 50, total amount ni 50. Urabona yuko uzajya winjiza daily income ya buri munsi ku 1,000 washoye 5,000. Urabona ko yuko iyi ya 15 winjiza 3,300 ya buri munsi mu gihe kingana n'iminsi 50. Urabona yuko harimo product nyinshi, nyine harimo product nyinshi. Urabona ko product ya menshi iri muri iyi website. Urabona ni ngiyi ya 1,500,000 aho winjiza 600 bya buri munsi. Urabona yuko iyi ni investment, ibi ni ibiciro baba bashizeho. Guys rero uraza ukayikora. Reka nze nkwereke noneho uburyo ushoramo n'uburyo ubikuza. Ushaka gukora ugushiramo amafaranga muri website uraza ugakanda hano handitse recharge
ndagira ngo kuri sire step by step no kuri step by step nakwereka uburyo ugura product, uburyo ukora muri change akaza kuri mobile, akaza hano muri iyi website ugakora ugahita ugura product ugahita ubikuza ni bonus. Umwibutsa ko iyi bonus uyibikuza ari uko umaze kugura product. Turaza dukanda hano rechange, n'uburyo ukoramo rechange mu n'uburyo winjiza amafaranga n'uburyo ugura product. No kuvuga ngo iyo ugeze kuri page imeze kunguku ndakwereka n'uburyo uhita ubikuza iyi bonus. Icyo ukora rero uhita uza ugakanda hano handitse rechange. Ukimara gukanda hano handitse rechange guys, iyi website muyikoreshe, ni website nziza cyane. Hano barakubwira ngo mu gihe wishyuye ntigagere kuri balance, hano mu gihe wishyuye ntigagere kuri balance nyine uhita uza kuronginga wait for payment, uraza ukaklika, uraza ukakanda gutya. Iyi website n'ubundi mwanga kuzikora ugasanga zimaze igihe gusa nawe matiriza guys. Rero hano ikintu cya mbere ukora iyo wishyuye ntigagere muri la balance, iyo wishyuye ntigagere muri la balance nyine ngo ugure product, hano ushiramo namba yawe wakoresheje wishyura, hano ugashyiramo amafaranga wishyuye, hano ukaza ukaprodinga screenshot wakoresheje wishyura. Wenda urugero kaza dushiramo nk'ingiya twakoresheje wenda twishyura, mwibuke ko ari account cyasha ndi kuberekeraho nsanzwe ufitemo account, ugahita ukanda submit. Wenda reka nze tubyuzuzemo wenda uburebe, hano dushyiramo namba twakoresheje twishyura, hano tugashiramo amafaranga twishyuye. Ukimara kubikora hano ubwo birategwa nayo uba wishyuye. Iyo gatageze, mu gihe gatageze nyine hari kuri balance ngo ugure product, ugahita ukanda submit. Ukimara gukanda submit bihita biba successful, ugategereza igihe gito amafaranga yawe aba yageze kuri balance. Iyo ushaka gushora muri application rero nk'ibisanzwe uraza, ukimara kugera kuri page imeze ukunguku uraza ugahitamo ayo ushaka gushora. Ushobora kuba ushaka gushora wenda urugero ushaka gushora 5, 15, 45, 100, 200, 250, 800, miliyoni n'ibihumbi 500. Icyo urakora rero nta kindi, wowe uraza hano ushiremo pleasing transfer amount, hano uraza uhitemo amafaranga ushaka kugira gutya, uhitamo depot, ukanda hano handitse confirm. Ndagira ngo kuri step by step, ukimara gukanda confirm payment ture kuri page imeze ukunguku. Hano urahitamo MTN, hano uhitamo amafaranga, urabona ko hari amafaranga nyine wakozemo deposit. Urahitamo MTN, hano ushiremo namba yawe ushaka gukoresha wishyura, urahitamo MTN, ukanda hano hepfo handitse confirm, urahitamo MTN cyangwa se uhitemo Airtel biterwa naho ushaka gukoresha wishyura. Ukanda hano handitse confirm, ugera kuri step by step. Ukimara gukanda hano handitse confirm, icyo ukora nta kindi, wewe uraza ugakirika hano handitse click play. Ureba ko amazina ugiye kwishyura ari gano gitwa Murekatete Solange, ukareba ko iyi nimero ariyo, nta kintu uhindura ukoye uzi, ugakanda hano handitse click play. Ukimara gukanda hano handitse click play, ureba kuri iyi page uhita ukanda simukadi y'amafaranga, bagahita bakubaza umubare w'ibanga, ugahita wishyura, bagahita bakwereka payment, bagahita bakwereka nyine ko wishyuye, bakohereza SMS. Uhita ugaruka muri iyi mwibutsa ko umuntu utarasobanukirwa yandikiye kuri namba ya WhatsApp, umusobanurire neza, mwereke n'uburyo ukoramo investment. Hano uhita ukanda refresh, iyo umaze kwishyura hano uhita ukanda refresh, amafaranga ahita azamo. Hano icyo ukora hano uhita ushiramo, uhita ukandamo, ugahita bakubwira ngo ohereza ifoto igaragaza ko wishyuye, ugahita uyohereza, uhita ukanda submit. Ukimara gukanda hano submit uhita usubira inyuma gutya. Ukimara gusubira inyuma gutya uhita uyasanga hano kuri account balance. Ukimara kuyasanga hano kuri account balance uhita uza hano handitse product nk'ibisanzwe, ukaza ukareba product ugura. Ushobora kuza ugakanda kuri iyi ngiyi ya 5, ugakanda buy hano. Ukimara gukanda buy hano barakubwira ngo to income uzinjiza, ugahita ukanda confirm. Urabona twe bari kutubwira ngo influencer balance nyine nta mafaranga yagije dufiteho. Hano uraza nyine ukagura product ushaka ukayigura mwabura buryo. Reka nze nkwereke noneho uburyo ubikuza, ndetse iyi website ifite na ghost term service. Ushobora kubandikira kuri Telegram ufite ikibazo mu gihe wishyuye ntigagere kuri balance, cyangwa se mu gihe wabikuje ntigagere kuri balance, ushobora kubandikira hano kuri Telegram. Ushobora kuza wenda ukabandikira ukababwira ikibazo ufite ubundi bakagikemura. Icyo ukora rero nta kindi, wewe iyo ushaka kugira ngo ubikuze uraza hano handitse withdraw. Ndagira ngo kuri step by step
uraza ugakanda hano handitse withdraw. Ukimara gukanda hano handitse withdraw, hano ubanza kwadingamo bank account. Ahangaha uri kubona ko bari kutubwira ngo select bank account. Ukimara guselecta hano handitse bank account, nkwibutsa ko guys ntawe nshishikariza gushora, ni wowe wifatira icyemezo ukavuga ati ndashoye cyangwa se ndabiretse. Hano ikintu cya mbere ushiramo, hano uhitamo payment ushaka kwishyuraho, niba uzajya bakwishyura bakoresheje MTN, hano ugashiramo amazina yawe abaruye kuri iyo namba, hano ugashiramo iyo namba yawe ushaka kuzajya ukoresha bakwishyura muri iyi website. Ukimara kubikora byose uhita ukanda hano handitse confirm. Ukimara gukanda hano handitse confirm, uri kubona ko yabaye successful. Nkuko uri kubona ko account yacu yabaye successful. Uraza ukanda hano handitse add soy, uraza uyikandemo gutya itiza hano uhite uza ushiremo ya mafaranga ushaka kubikuza 2,500. Ukabona ko barakubwira ngo arakugera ari 2 mu gihe kingana n'amasaha 4 cyangwa se kugeza kuri 24. Nkuko uri kubona ngo you can withdraw at time withdraw, nkuko uri kubona kuri iyi page yawe imeze uko nguko. Cyo uramara gukora, ukimara kubikora byose rero tukanda hano handitse confirm, tukanda hano handitse confirm. Ukimara gukanda confirm, ukabona ngiye ko bari kumbwira ngo manze ngure product. Iyi na account nari ndi kuberekeraho, ariko iyo ukimara kubikora kuriya nyine, iyo ukimara kubikora kuriya amafaranga yawe utegereza kiriya gihe baba bakubwiye, ugahita ubona amafaranga. Guys rero nacoje iyi video y'uyu munsi, uri gukanda subscribe kuri YouTube channel ya Uziyiteke Media.